Mazina yanjye ni Nshuti Innocent. Ndashima Imana mbere na mbere yuko ariyo yemera ko mba ndaha muri uyu mwanya. Nkurutse ku kibazo warumbajije. Si ubwa mbere mpamagaye muri ekipe y'igihugu koko, gusa nari maze iminsi myinshi ntagaragara. Ndashima Imana yuko iyi nshuro nanjye nagaragayemo. Ibanga nta rindi, ibanga ndatekereza yuko mu minsi yashize bajyaga guhamagara ntari kubona umwanya uhagije wo gukina. Ndatekereza yuko biri mu mpamvu ya mbere yatumaga ntagaragara wenda hari. Ikindi nanone n'umubare w'ibitego usaga nk'aho ari mukeya. Gusa kuri iyi nshuro nabonye umwanya wo gukina uhagije, n'Imana ibimfashamo ibyo bitego biraboneka. Ntekereza yuko biri mu mpamvu zitumye narabaye selected muri uyu mwaka. Ni ibyishimo cyane nk'uko ntekereza ko buri mukinnyi wese, sibyo no mu Rwanda n'ahandi hose ku isi ahari, yuko guhamagarwa kugira ngo representing igihugu cyawe aba ari intambwe ikomeye. So niba mbyibuka neza, ni inkuru numvise mbere y'uko nanayibona. So narabyumvise numva ni ibyishimo cyane. Biranshimisha nanone kongera kugaruka muri ekipe y'igihugu nyuma y'iminsi myinshi. Nkaba mbizi neza ko nanone ngiye kugaragara mu bantu bari presenting igihugu. So byari ibyishimo cyane, ndabishimira Imana. Nk'umunyarwanda niteguye gutanga umusanzu wanjye wose mu buryo bwose nzawusabwa. Niteguye gutanga imbaraga zanjye kugira ngo igihugu cyacu kibone iryo shema, kibone iyo ntsinzi, kuko ni intsinzi ikenewe. Kuko turacyafite amahirwe mu gihe twaba dutsinze uyu mukino. So ibyo byose rero ndabizi, kandi nk'umunyarwanda niteguye gukora iyo bwabaga kugira ngo iryo shema ry'igihugu rikomeze rigumeho. Groupe nasanze ari groupe nziza. Ntabwo ari ibintu navuga ngo byaranshanze kubyakira, kuko nk'uko twatangiye tubivuga si ubwa mbere si n'ubwa kabiri ngaragaye muri ekipe y'igihugu. Gusa rero hashize iminsi abakinnyi benshi barimo hafi ya bose ni abakinnyi tuziranye, bamwe twarakinanye, bamwe twahuriraga muri ekipe y'igihugu, abandi twarahuraga mu kibuga, turi abanyarwanda twese. So banyakiriye neza mu by'ukuri, sibyo ko twari tunasanzwe tuziranye, usibyemo nk'umwe cyangwa babiri tutari tuziranye kubera ko mu gihe cyashize babahamagaraga ntahari. So banyakiriye neza, kandi groupe imeze neza, umwuka umeze neza, twese dushyize hamwe turumvikana. Turizera yuko bizagenda neza.